Hello friends, muri video ngiye kubereka ese video mbagezeho ni gute nzikora. Ndakwereka application nkoresha, fata amashusho hanyuma nkwereke n'uburyo nyikoresha. Akantu kose kari muri application ndakakwereka icyo gasobanuye n'icyo gakora. Ndakwereka ututumenyetso twose nkoresha aho ntukura hanyuma nawe kuva uyu munsi utangira ubyaza umusaruro telefone yawe tureke kurarikira imashini cyane cyane bamwe tutanabifitiye ubushobozi telefone yawe yagutunga nkuko twabivuze ahubwo icyo usabwa ni ukwiga kwikora iyi application ukubona iyi video irakeye nawe rero tugiye kureba ngo ese wakoresha gute iyi application ugakora ama video nk'aya ngaya twatangiye nkuko bibona iyi application ni yingiyi yitwa X recorder. X recorder niyo nkoresha nkakwereka ibintu bitandukanye nkakabana nashobora gufata amashusho n'amashwi byose nkabikorera rimwe. Iyi application niyo nkoresha. Kugira ngo uyibone rero ku muntu dutangiranye uraza ujya hano kuri Play Store. Hano kuri Play Store cyangwa se App Store iyo ukoresha hanyuma wandikeho X recorder. Gutya iyi application niyo nkoresha mu ma video yanjye mu kuyafata dore ni iyi ngiyi niyo nkoresha akantu kose kari hano ndakakwereka ese nyikoresha gute ese akantu kose nkwereka gakora gate okay X recorder urayidownloadinga nimara kuyidownloadinga urangize ijye muri telefone yawe ukande kuri open nurangiza urayikandaho uyifungure okay gutya uyifungure rero tugiye gutangira kuyisettinga kugira ngo ize gushobora kugufatira video zawe neza ikintu rero ukora ukanda hano hirya hano handitse ku kantu ka setting aka kantu gutya ukagakandaho uhano rero uba winjiye muki muri setting y'iyi application yitwa X recorder njyewe niyo nkoresha video zanjye za buri munsi nokuva rero icyo itukora uraza bwa mbere ukabanza hano ukagira gute ugakanda hano handitse audio nukuvuga ngo iyi ni nuzi gufasha gufata amajwi ukongera volume gutya kugira ngo igishobora gufata amajwi igeze nyine ku rugero ruhagije ukayongera ukayigeza ku ijana waba utaratangira gufata video ushobora no kuyigeza kuri 200 ku ijana nta kibazo hanyuma ushobora kuvivura hano handitse noise reduction ukagabanya iki amajwi yo ku ruhande ikindi cya kabiri rero uhita wimuka ukazano handitse video setting hano rero yuhakanze urabona ko kubera ndi we nyikoresha hari ntuze zimwe na zimwe zitari bukore ariko hano ni ufatira resolution ya ntuze ya video yawe cyangwa se capacity ya video yawe urabona ko hari 720 habamo 1080 n'izindi uhitamo video ushaka gukora icyo capacity yabifite hanyuma rero ukaza hano kuri save gutya naho yuhakanze uhitamo ese video ufashe izajya ijya kuyihe application se kuyihe folder kuri iki kuri storage ya telefone yawe noneho hano bahita bagusobanura akakubwira ngo video segment size nubwo ngiye application ishobora kugufatira video nibura zigeze kuri gigabyte ebyiri itari bikupa okay noneho urukuvuga ngo ushobora gufata video igera kuri gigabyte ebyiri itari ikupa nubwo ngo rero uhano turacyari gusettinga video ya nambe application yacu hanyuma ndaje mwereke ngo igutangira video bigenda bite hanyuma rero urabona hano repair system UI crash nokuvuga ngo hano yufunguye permission igihe habaye interruption video yawe ikikupa iyo garutse uyikora repair nta gutangira bushyashya akana kugomba kugafungura none avoid abnormal stop nokuvuga ngo hano nanone ugomba kwasetika kugira ngo wirinde ikintu cyose nimba umuntu aguhamagaye video yawe data yangirika nimba telefone yawe izimye muri screen telefone yawe ihita yangirika hanyuma recording mode ugomba guhitamo normal mode none countdown before start ugomba gusettinga ya amasegonda atatu nibura kugira ngo utangiye gufata video ayo masegonda atatu yibare gatatu kabiri rimwe kugira ngo ugire gute uze kuza
gutangira witeguye ureke guhita ukanda ngo uhite ukanze kuri off ukanze start uhita utangira utaritegura amasegonda 3 uraye ariho yibara ukayabona nabyo turaje tubirebe uburyo bikora 5-10 ku buryo witegura hanyuma rero pop up window after taking screenshot ni ukuvuga ngo hano turaze gufungura turengo none nimba ifashe screenshot hano ibishobora kuba yagaragara hejuru yanunze hanyuma hide recording saved window nukuvuga kano kano yuga funguye ni pro karishyurwa kangaka nta kibazo urakiyorera hide floating bar during recording nukuvuga ngo kakano yuga funguye hano hejuru ahangaha akakano kaba kari kugaragara ko uri ku recordinga screen hanyuma shake phone to stop recording uyu vivuye hano gutya ukaza kuzunguza telefone yawe tayari niyo byaba ari impanuka video yawe hita yikupa igahagarara ariko ugomba kukareka kameze gutya keep recording when screen is off hakano kano nanone yugafunguye gutya niyo wa uri ku recording screen ikazima ikomeza ibifata telefone yawe ugakomeza ufata nibyo bintu byazimye nubishaka uragafungura cyangwa ugafungura noneho rero ujye ureba rimwe na rimwe yo nkoze video hariho kamera muri kundeba nta handi mifungurira n'hano handitse kuri tools iyo nje nkakanda hano kuri kamera gutya nkakandaho gutya muhita mutangira kureba ishusho yanjye nkababwira muri ho mundeba nka gutya hanyuma nashaka kwikuraho ngira nkakanda kuri kamera gutya tayari amashusho akavaho hanyuma ubwo twakomeje ushaka rero kugira gufungura kugira ngo uze kuvuga abantu bakureba ujya muri setting ugahita uzano ugakanda kuri kamera abantu bakakureba okay ubwo kamera nayo ubonye ukuntu yifungura hanyuma rero iyo ushaka gufata screenshot nko gufata screenshot y'ibi bintu ushobora guhita nkanda kuri screenshot gutya tayari nkahita nyifata hanyuma ubwo ninza gukanda kuri aka kantu ka kamera tayari ndaba mfashe screenshot y'iyi video aka kantu ka kamera niko kayifata aka reka nkakandeho urebe gutya tayari umfashe screenshot okay twakomeje rero no aka kantu kubona nkanda aka kantu kakazana aka kantu mona kari gutembera hano na aka kantu bita brush gutya aka kantu ninga kandaho gutya ira brush rahita ira kara kantu karahita kanyina no ngira ngagafungura gutya aka kantu niko rero gahita kazana aka kantu none aka kantu akaba ariko uhitamo kuba wakwerekanisha ga fresh ugakanzeho cyangwa ukerekana ka zero gutya cyangwa se ukerekana ka ango gutya cyangwa se ukerekana ukoresheje akarongo wiciriye cyangwa se ugasiba ukerekana ibintu ugize nka gutya cyangwa se ukerekana ufashe kamera cyangwa se ugasubira inyuma ugasiba ibyo ushaka aka kabrush ugakanzo nibwo karakantu kaga pop up kaza ukagira gute ugakora icyo ushaka umuntu rewe wambajije ngo ni gute nberekesha tuno du fresh ndakiye kubibonye urazuga kanda hano kuri brush gutya hanyuma aka kantu kakaza ukagakandaho ugahita uhitamo aga fresh ukereka abantu cyangwa se ugakoresha akantu ushaka ubwo icyambere kirasubijwe hanyuma rero tugiye hano handitse short touch iyo hakanze gutya uhita winjira muri setting ya telefone ugafungura short touch biba muri developer option nayo nzayibereka uburyo uyifungura no buryo uza gukanda ku kintu bikagaragara ku gikanzeho hanyuma rero tugiye kuri aka kantu kitwa customize floating bar aka kantu yuga kanzo gutya nako kafunguka kubera ndi kubikoresha ariko no buryo bwo gukontrola aka kantu gafatirwaho amajwi noneho rero urabona ko turi cyari muri setting ya video yambe iyi app kugira ngo ize gukora neza okay aha tugiye kuri recording region recording nukuvuga ngo urafata nihehe ushaka gufata amashusho ahangaha utari kuyikoresha uhitamo igice cya telefone ushaka gukoresha ufata amashusho ukoresha region recording hanyuma time recording nukuvuga ushobora gusetting igihe nanone ntarengwa cyo kurecordinga voice changer ugomba kuba uyifunze kugira ngo amajwi nagahindagurike mu gihe uri kugira gute uri gufata amajwi hanyuma trash rero ugomba kuba uyifunguye kugira ngo nucike ugasiba video wafashe ihita ijya muri dustbin kugira ngo cyangwa se recycle bin ku buryo iyo video yibika amasaha agera kuri 28 waze kwikenera ukayigarura noneho create shortcut nabwo ushobora creating a shortcut hanyuma
create language cyangwa se language uhitamo ihitamo ururimi shaka gukoresha hanyuma ibi ubundi byo nibyo by'ingenzi noneho nyuma yo kureba ibintu by'ingenzi bya setting yiyi app tugiye kura noneho ngo ngiyewe nyikoresha gute okay turakora baka nkuko uyibona i application noneho tuyifungure nk'ibisanzwe ikintu hitukora rekifunguke ukanda hano handitse start record urugero urabona aka kantu aka kandi kukwereka nitugakandaho gutya urabona ho tuntu dutatu utu tuntu dutatu aka akangaka kari uturongo tubiri duhagaze kerekana start iyo ugiye gutangira kaba gafite ibuto ritukura rifatanye watangira hakahita haza udukoni tubiri hanyuma iyi buto yamandenye igakurikira ivuga stop cyangwa se finish nokuvuga yunyikanze i video yaba irangiye hanyuma rero yushaka ka kantu ko ku ko kwerekana amerekezo cyangwa se ibintu ukanda kuri aka kantu ari nako gahita kaza gutya okay aha dukomeze turi muri ya gahunda yo kureba noneho ngo nge i application nyikora gute nyikoresha gute noneho aka kari munsi yako ni setting aka kantu yugakanzeho gutya aka kantu gahera munsi niko kakwereka fata screenshot shyiraho kamera gutya cyangwa se gira gute reka dukomeze cyangwa se shyiraho branch ushobora nanone gusetingiramo amajwi ushobora gusetingiramo orientation niba ushaka guhengeka screen nkayikora itambitse ibyo nabyo irabikora cyangwa se nkahindura ijwi cyangwa se nka customizing icyo bita nuze floating okay ubwo turebye ngo noneho ngiyewe mbikora gute iyi application mbibutse neza ko ifite n'icyo bita edit yumaze gufata video rero yumaze gufata video wa recordinze yumaze gufata video nari bukoresha CapCut iyi ngiyi yo nari bukoresha CapCut nkoresha iyi ngiyi nayo nka editingisha ku muntu utazi gukoresha CapCut ni namahirwe ushobora guhita ufata iyi video ugahita uyeditingiramo hano muri iyi video kuko nayo ireditinga icyo ukora rero ni iki uraza ugakanda kuri aka kantu kaga fresh aka kantu kaga karamu kari hano gutya aka kantu kagakaramu hanyuma uyuga kanzo gutya uhita uhita muti ese ngiye kweditinga video amafoto kuhuza ama video kugabanya size ya nze capacity ya video kudownloadinga ibyo nakoze cyangwa se nibiki uhitamo icyo ushaka yumaze rero kuvuga uti ngiye kweditinga video uhita ukanda kuri video gutya ugakanda create new project gutya hanyuma ukaza wenda urugero ugahitamo iyi video gutya yuse uhitamo video gutya ugahita ukanda kuri akantu kaga fresh aka gutya nimba ari yuhisemo kweditingisha hanyuma ubwo nyine CapCut wenda kubera waba utaramenya kuyeditingisha urugero ugiye kweditingisha iyi app wafatishije screen record uko hanyuma ikintu ukora video yawe urayibona iri kwikina ikagenda hanyuma ushobora kuza ukayicropinga ukanze hano kuki kuri crop gutya hano kuri crop ukayicroping ugakuramo ibintu bitari ngombwa urugero nimushaka ko ibi byo munsi bivamo ukayicropinga gutya wanze ugakanda kuri aka kavi tayari video yawe bira ibintu bikavaho hanyuma ushobora kuyongerera volume ukakongera volume hano ukayuzuza cyangwa se ukongeramo music gutya ukanze kuri music cyangwa se ukongera speed yayo cyase ushobora kwandikamo amagambo kanze kuri text ukandika ibyo ushaka ukabishyiramo hanyuma ukabigeza ahantu ushaka hanyuma ushobora kuza nanone ukagira gute ukongera speed ya video yawe ugakanda no kuri speed ukongera speed ukuntu video iri bwihute hanyuma ukashyiramo stickers gutya akantu kose hano karakora iyi app yeditinga neza cyane cyangwa se ugakanda ugafiltaringa ugashyiraho resho aha hano naho hitondere kuri resho niho uhitiramo iyi video ni ya TikTok ugahita uhitamo 9:16 ahangaha nimba ari ya TikTok ugiye gukora nimba ari ya YouTube ukaza ugahitamo hano 16:9 kuko YouTube niyikoresha hanyuma
wamara guhitamo ntuze ushaka resolution ushaka cyangwa se ratio, ushobora guhitamo background ukakora copy ugakora rotate video yawe, ushobora kuyihindukiza ukayirebesha aho ushaka ukoresheje app. Nizere ko turi kujya none tugiye uyu kanza hano handitse precut gutya hano ushobora guhita winjira noneho mu kuba iyi video wayigabanya uburebure cyangwa se ukayicamo kabiri ukoresha trim cyangwa cut cyangwa split ukoresha icyo ushaka. Hanyuma ibi nabyo yubisoje rero umaze gusoza ushobora guhindura. Noneho hari umuntu wambaje nanone ngo akakanuka kakarango kanuze ka ki application ugakuraho gute, aka kantu kugakuraho kugira ngo katakuraburiza uraza ukagakandaho gutya. Hanyuma ushobora gukoresha amafaranga yawe ukagira gute kugira ngo kaveho ariko ku join x as pro cyangwa se ukagakuraho ukoresheje free and rock ukagakuraho gutya kugira ngo gakureho ukanda nonse free and rock ukareba publicity iriho ad iriho yirangiye bahita bagakuraho. Reka tubikore turebe. Okay, urategerezaho aka ka ad kaze ki playing gutya ugategereza amasegonda 25. Okay, hanyuma yumaze kugategereza kakarangira iyi app ihita iguha uburenganzira bwo kuyikoresha karakamurango kayo katariho. Okay, yo birangiye gutya reka karangira kakantu urahita ureba icyo bita umusaruro. Okay, tayari kavuye urabibona ko video yacu yo publicity irangiye akantuze kaba kamaze kuvaho tayari urabona kaka X recorder nta kariyo. Hanyuma rero y'ibi byose birangije uravuga utse video nakoze iri muyihe capacity ifite ihe capacity esifite 720 mbibutsa ko 720 nakitwaye ibisa neza cyangwa se washaka gukoresha karite irenze ugakoresha 1080 gutya. Hanyuma ushobora gukoresha izinuze byiri kuko zigira karite nziza iyi 720 cyangwa se 1080 yushatse kuza muri ibi ngibi uburi kugabanya karite ya video yawe. Hanyuma yumaze kubisoza byose ibi ngibi uraza ukavuga uti rero video yanjye irarangiye naifashe na editinze hanyuma ngiye kuyisavinga ukaza ugakanda ahanga kuri save. Yuhakanze rero gutya tayari video yawe ihita itangira kuba exported urabona ko binihuta cyane. Okay, iki exportinga yarangira ukaba wayaploadinga kuri YouTube cyangwa kuri TikTok bitewe nawe ushaka social media zawe zose ukaploadinga mo video yawe. Guys, ni gutya video ni gutya mfata amashusho ni gutya nshobora kueditinga nkoresheje X recorder ni na gutya ngira gute mbikora. Hanyuma rero nimba uri mushyashya kuri iyi channel kanda subscribe mwabonye ko nigeze mbyitaho kubibibutsa cyane ariko nimba iyi video igufashe kanda subscribe kugira ngo tujye tubana mu zindi video zose. Bye bye, ndabakunda.